Yesu nashimwe. Dufite umwanya nyine mutoya, niyo mpamvu abajya gushima babwiye bati umwanya ni muto, tuzakora ibindi bikorane binini, ariko uyu mwanya ni muto. Turashaka gusoza mu mwanya uza kuza kubera abajya kure na bajya gutega, ariko ubundi ikitaramo cyari cyabereyeho kugira ngo tumenyane. Muzi ko tumaze imyaka twiga tutaziranye, ni ubwa mbere duhuye rero, nubwo muri Jovanis Christian Family duhura, ariko mu buryo bw'abanyeshuri n'ubwa mbere kubera ko covid n'ibindi, ariko twavuze ngo uyu munsi wa mbere duhure twibwirane tumenyane. Ikindi cya kabiri, dusangire ibihe bya Pentecote. Ndashaka ko madamu wanjye Yirina akabaramutsa. Ni umunyeshuri wiga muri ishuri promotion ya mbere, akaba ari umuhanga cyane, gerara yicaye yiga. Egera hino basuhuze. Ni umunyeshuri mwiza cyane, akaba ajya abona amanota menshi. Abanyeshuri amanota yanyu yose ndayabona ko ndi mu barimu, ubwo rero amanota yanyu ndayabona. Ni umuhanga. Ubwo rero yatangiranye n'ishuri, ngira ngo ari mu bagiye kurangiza, afite promotion 5. Numva rero Yesu aguvugisha. Wasuhuza iyo bambaye akanya nawe bakaguhaye ko twarasezeranye. Basuhuza. Yesu ashimwe. Amen. Nanye nishimiye kubana namwe. Twaturutse Rubavu, murumva ko atari hafi, kubera iyi mpamvu, niyo mpamvu nishimanye kubana namwe muri iki giterane. Imana iduhane umugisha. Amen. Mu materaniro yabanje hano i Nyarugenge twirinde kuvuga ko turi hano. Batubwiye bati ibi bintu turi kumva muvuga ni biki. Iyo tuza kuvuga ko hano duhari, twari kubona abantu bicara. Twabikoze ku bwende kuko dufite ahantu twicara. Abandi batubwiye bati kuki mutakoreye mu rusengero runini ngo mumenyeshe abantu ibyo murimo, nabyo bizaza. Imana ishimwe. Amazina yanjye nitwa Emmanuel Wambaje, nkaba ndumwe mu bigisha bagiye batanga inyigisho kuri groupe yacu. Hanyuma nyuma tuza kurota ibi ngibi, turavuga tutari ko tuganira ubuhamya n'ijambo ry'Imana, watekereza gushyiramo étude biblique. Tutangira tutazi uko bizagenda. Hari ibintu nize mu buzima, nuko ibintu ushaka gutangira ibintu bitangira udafite ubushobozi. Yurindiriye kubugira ntubuki bitangiye. Turabitangira, twagomba kwigishiriza kuri WhatsApp, biratunanira. Bamwe muri mwe twaratanganye kuri WhatsApp, biratunanira. Tubona indi program nziza kandi twakunze ibafasha, yatanze umusaruro. Kaba rero nanjye naturutse Rubavu, ndi umwe mu barimu bigisha mu ishuri, kandi nkaba ndi umwe muri komite y'abantu 5. Umwe ari mu Faransa, n'ubu turi kuvugana, niwe president w'ishuri. Secrétaire ari muri Amerika, hanyuma préfet des études ari Kinshasa. Abandi babiri ni ngewe na Aroni, tubana hano mu Rwanda. Amen. Dukorera ku rwego rw'isi, ni ishuri mpuzamahanga, ariko dufite barriers, dufite limitations, dufite ibintu bidutangira bituma tutagira kure. Ndaza kwabwira ibindi biza kuvuka hano nyuma yo guhura. Tumubona ko bitangira ibintu bitoya. Mu minsi iri imbere iri shuri rizaba ari ishuri ritanga bachelor's degree yemewe ku rwego mpuzamahanga. Igihe kizagera dushyiremo porogaramu z'igifaransa n'icyongereza. Sinakera ndaza ko amakuru kandi yizewe y'ukuri. Dufite abaprofesa b'abadokita bize, dufite kaminuza nziza zidukurikirana. Ibi ngibi nubwo mubona ari bitoya, ariko harimo ababikunze baravuga ati ni binini. Igitangaza cyabaye muri ibi bintu sike nshaka kuvuga, haza ku mwanya wabyo. Dufite bene data baturuka mu gihugu cy'i Burundi, dufite n'abantu bakomoka i Burundi benshi. I Burundi rero ni abantu bahawe indero, amatorero muri Pentecote y'u Burundi, kugira ngo bemerere umunyeshuri iri shuri ryigemo. Byasabaga yuko babanza kubaza abashumba babo. Umushumba ro mukuru bemera niba nabandi barabemera, no witwa Samuel. Rindi yitwa nde? Niyunge ko aba muri Canada. Abanyeshuri rero mbere yuko bajya kwiga babanje kumubwira bati dufite ishuri turi kwigamo, turagira ngo turebere muvyeyi ko nta bintu byo bitarezerezi, ibintu by'ubuyobi. Afata silabisi zacu zose arazisoma, arangije arabaza ngo mubigishamo ninde muzi. Bati hari witwa Wambaje Emmanuel nawe ni mwarimu. Ajya kubaza witwa Usabwimana Samuel,
aba muri Belgique, aramubaza ati uwo muntu witwa Wambaje Emmanuel ni muntu ki? Aramubwira uwo ndi we, aramubwira ati narebye ibintu batanga nsanga ari ibintu bizima. Arampamagara Samuel, arambwira ati courage, ati ibi bintu ni bizima birimo umwuka wera. Ntabwo ntinda rero kubera ko dufite umwanya wo kumva n'indirimbo, ndetse hari turaza kumva n'ibyerekezo by'ishuri. Dufite umutekinisiye aratubwira dufite abanyeshuri bangahe, promotion zingahe, turifuza iki, turashaka kujya hehe, turaza kubyumva. Ariko uyu mwanya muto mfite nifuje ko tuganira ibintu bibiri, umwuka wera na Bibiliya. Umwuka wera na Bibiliya. Hanyuma nkababwira n'ubuhamya ukuntu baturiye umwuka wera n'ingaruka nziza byangezeho ku bijyanye na theology na Bibiliya. Kamere ku buhamya gato. Ngiye mvuka mu rugo rw'abantu bakijijwe. Data n'umupasiteri aracyahari. Nagize umugisha wo kuvukira ahantu basenga. Nanjye nkurasenga. Ariko haza kuba ububyutse wabubwira abantu batabuzi ntibabwumva. Ntago bwari bukomeye cyane ngo nubise mu mateka y'isi nk'ubwo muri Texas n'ahandi, ariko ububyutse bwabaye mu myaka ya za 1993, 91, 92, nabaga Igihundwe. Nari umunyeshuri niga muri troisième secondaire i Bukavu mu byo bitaga math physique. Nuzura umwuka wera ndabatizwa. Nabatijwe nabaje gukurikira abandi bajya kuza umwuka wera no kubatizwa, ngiye mbona biranze, baza pastor bipfira hehe ko arambwira ati ubwo n'ibyaha utihanye. Nongera nsubiramo ntinarabyihanye, atuzongere atizaje gusemba bazo wahemukiye. Ndagenda ndavuga ndi ko numva nabirangije. Arambwira ati izere, ndiko numva nizeye. Nyuma arambwira ati genda ukomeze ubisengeri. Rimwe roza kwikingirana mu cyumba, fata 3 jours de prière, ndasenga. Imana irambatiza umwuka wera. Batizwa njyenyine, nta muntu wansengeye, sinanabimenye, nabibwiwe n'abantu bari turanye nabo. Icyo numvise gusa, numvise inzu nari ndimo amabata avuyeho, igisenge kigurutse. Nuko kitagiye ariko nge numvise kigurutse, mbona hararangaye. Ndangije mvuga mu ndimi nshya, ndasenga, mbese umva nari njyenyine. Rero ko nakinze abantu kugira ngo umuntu wasariye mu nzu, barazamena ibirahure basanga harimo umuntu uri gusenga avuze induru. Umva umwuka yaje ari mwinshi kandi ari ngukeneye kuko yaramfashije iyo myaka y'ubuzima bwanjye bwose. Hanyuma barakingura bambaza ibibaye, ndababwira barandera. Icyambayeho rero ikintu cyakurikiye ibyo bintu, nakunze Bibiliya numvira ryoshye, ariko nkaba ntabasha kuyigura. Yaguraga 400 nkaba ntayabona. Nari umunyeshuri. Ngira Imana ntimana uzampe Bibiliya ko narayitiraga, ngatira Bibiliya kugira ngo nyisome. Imana iramfasha, mbona umuntu amafaranga 400 y'u Rwanda, nyigura kuwitwa Ngarukiye Evariste ya Yesu ucuruzaga Kamembe. Ndangije Bibiliya irandyohera, sinyumva ako two numvise kumva turaryoshye. Ngasubiramo yaga nyibwira ngo ni sheri wanjye, ko yaga nyibwira atangira ati wowe uri sheri wanjye, kayiraza mu gatuza kayiha kabizu mbere yo kuryama. Numvaga ari baruwa Yesu yanyandikiye. Nabwo iyi ni baruwa y'umukunzi ijuru ryanyandikiye. Sinaryama ntarebyeho. Amen. Nigeze mbasetsa uyu fiancé madame wanjye kiri fiancé, ngewe n'abagikongo Bukavu ndi kwiga, we abi Kigali. Kera rero ntabagaho amatelefone turi muri fiançailles, habagaho gusa kwandika kujya kuri telefone, donc iri fixe, ariko aya mobile phone ntabwo zabagaho. Hagiye yanyandikiraga rero nabonye umuntu waje mu Rwanda, nkubwa nti uzaje kundebera umusheri wanjye Remera azaguha ibaruwa, nanjye nkamuha iyanjye. Hanyuma nakumva yaje nti nyereka ibaruwa yakwandikiye, kubera ko ntabwo navuganaga nawe, nayirebaga nkabona niwe, nkabona ibaruwa niwe neza, ni musheri wanjye tu, ibaruwa nawe simbitandukanye, kavuga nti uyu niwe. Haleluya. Yesu ni jambo ni kimwe, kandi yitwa jambo. Noneho kugira ngo ibaruwa ya sheri itazacika kandi ngomba kuyisoma buri munsi y'umukumbuye, narayandukuraga kwandukura ababyumva. Nkavuga nti ngiye zacika, nkandika neza uko agiye yandika, nabona bigiye gusaza nkwera ngasubiramo. Iyi ni ibaruwa y'urukundo rero. Bibiliya nzagiye usoma yumva ko ari ibaruwa y'urukundo. Nakunze Bibiliya rero, irandyohera, imaze kundyohera, ndangije nkumva uduke nzimo natubwira abantu. None ubukembira umuntu nti ko muri amahagarara ku ruhimbi mukavuga ijambo rimwe mukavuga byinshi, mubikura hehe? Barambira ngo nzasenge bizaza. Ndasenga n'Imana imbe kujya mvuga ijambo, numva ntibije.
Imana irambwira nijoro ujya kwiga ishuri rya Bibiliya, jya kwiga. Kandi ubwo niga mu gatatu secondaire, datarandihira mbita mbagarika ibya metaphysique, njya kwiga mu ishuri rya Bibiliya i Bukavu. Nagomba kwiga imyaka 4, jya muri 3e, niga 3e, 4e, 5e, 6e. Ndataha ba muri Bibiliya gusa, kwari ugusenga na Bibiliya. Imana irambwira ngo mwana wanjye nzakugirira neza. Kandi amashuri wacikije, umva ngarukiye mu gatatu mu mashuri asanzwe ya science, ngiye mu bya theology, kandi nubwo mbigiyemo ntabwo byatangaga akazi n'umugati, byari ibintu niga kubera umuhamagaro, nta bantumyeyo. Ikintu cyambayeho rero natse recommandation barayinyima kuri eglise yanjye, barambwira ati ntabwo dufite umunyeshuri, ntabwo dukeneye ujya kwiga ishuri rya Bibiliya, niba ushaka kujyayo ugende ku giti cyawe. Banyima recommandation, mwari marayiyima, ngende njya gushaka umushumba wa paroisse, ndavuga nti banyima recommandation kandi ntabwo baza kunyakira ku ishuri tayifite. Umushumba aravuga ngo ni kuri umwana ubundi bigenze gute, ndumwuka wera nyuzuyemo, ndashaka kurya ijambo karyiga nicaye ku ntebe ndumva ari ryoshye. Hanyuma batumiza inama y'abakuru b'itoro n'abavuga butumwa, barambwira ngo nandike ibaruwa irimo amagambo akurikira yuko ngiye kwiga kubera umuhamagaro, kandi ba ku ishuri ntazaka kazi mu itorero, kandi nta minervale nzasaba. Nanditse ibaruwa ndayisinya, ngewe kugumuhamagaro, ngewe wambaje Manuel kugumuhamagaro w'Imana, natse recommandation kujya kwiga ishuri rya Bibiliya, nimvayo ntabwo nzasaba kazi mu itorero, kandi sinzigera na rimwe nakumwanya mu rusengero wo kwigisha, kuko barambwiye ngo mbyandikemo baze kubona uko bampa recommandation. Babonye ko nta minervale bazampa, ko nta jambo nzasaba, ko nta n'umwanya, bamba recommandation ndagenda. Data bibonye arambwira ati ibi bintu byo kubaho ugiye kwiga, ngewe sinakwishyurira ibya Bibiliya, uracyari umwana, banza ujye gushaka, ugira urugo, imyaka ufite n'ubu byose ufite, ariko banza wige, ugira ubuzima, ubone kujya kwiga. Nuko nza nk'umwumviye umwaka umwe, mwaho ukurikira Imana irambwira ngo ni ngeso, kandi utunze so gatunga nawe, jya kwiga nzabana nawe. Ngiye data Imana yambwiye ngo izabana nanjye, arambwira ngo ubwo ari Imana mwavuganye uzagira akaminervale uyishyire n'amaruta wabonye. Nuko nagiye kwiga, mbaho nabi ku ishuri, nabayeho ntashobora kubona minervale kubera ko wanyishyuriraga, kubona ikaye yo kwandikamo, kandikira abanyeshuri note kugira ngo bampe ikaye nandikamo, kugira ngo kamesera abanyeshuri ngashyira mu yanjye, kugira ngo nicyo kurya ngabatekera nkoza n'amasahani, ariko ndiga ndarangiza. Niga nabi ndiga ndarangiza. Ndangije rero irambira ngo Kigali, nzi Kigali, hageze nyobora urubyiruko rw'Iremera, mu mwarimu mukuru w'itorero, ndashaka nubaka urugo, irambira ngo Mana wanjye nzagushumusha ibyo wataye. Maze kubyara abana 5, ndasubiye secondaire, hane naragarukiriye subira mu wa gatatu. Noneho niga ibindi, niga science, nize ku Kacyiru kuri papere hano hirya, ndiga ndi umugabo ndi umupasteri, njya kwiga Kacyiru 4e 5e 6e mbona diplome. Imana iranga umwana wanjye ntabwo urarangiza, Peter niga noneho bachelors muri theology mu buryo bwa online, mbona license muri theology. Ndangije irambira ngo ntabwo uriga, nsubira kwiga, niga muri Kiye, ndangije ndagiriza hano muri SFB Gikondo, mbona diplome ya kaminuza y'u Rwanda. Ndi imfura mu babonye diplome yanditseho UR, University of Rwanda, mbambonye diplome ya kaminuza y'u Rwanda. Irambira mu mwana wanjye ntabwo uriga, mbangiye kwiga mu Bubiligi, ubu ndi gusoza masters, kandi arangiza njye gukora doctorat PhD. Ngomba kurangiza njya kwiga ko nashaka kuzaba professor muri theology. Ibyo rero byakozwe n'umwuka wera. Icyo nshaka kuvuga rero ku mwuka wera, nabahaga ubuhamya uko umwuka wera yahinduye ubuzima bwanjye biciye mu ijambo ry'Imana. Nkunda Bibiliya, ndayemera, nemera ibirimo, kandi irantunze, itunze n'abandi. Nibwo butunzi mfite buruta ibindi. Hanyuma rero nk'uko umushumba yatubwiye umwuka wera nk'umuriro, ariko bitewe n'akazi umwuka wera akora agira amazina ajyanye n'inshingano ze. Yamuvuze nk'umuriro, mureke nanjye mvuga umwuka wera nk'amavuta. Nk'amaki? Amavuta. Amen. Amavuta mutawa Mami wanjye morenaka, ubwo uzaza uzambonere kure, mwami wanjye. Amen. Mwuka wera nk'iki? Amavuta. Mwuka wera nk'amazi, mwuka wera nk'umuriro, mwuka wera nk'umuyaga. Reka mvuge mwuka wera nk'iki? Kamavuta.
mu bintu bihenda ku isi amavuta abamo. Mu Bufaransa n'ahantu bakora amavuta menshi yo kwisiga, ariko amavuta arahenda. Ujya kora amavuta yo kwizukunda henda, n'amavuta y'ubuto nayo yarazamutse. Niba ari igihwagari ukuntu bavuga amavuta arahenda, amavuta arahenda. Rero burya iyo bavuga amavuta na essence bamo, burya na essence iri mu bwoko bw'amavuta. Petroli nayo ni amavuta. Amavuta arahenda kuko arakorwa kandi aracukurwa, kandi umuntu yafite ayabika kuri. Amavuta arahenda rero. Amavuta rero umwuka wera nk'amavuta. Ubwo kera abantu baragira intama, kino habaga kuragira intama. Dawidi nivyo yavugaga, yavuze ngo asiza amavuta mu mutwe. Iyo intama waziragiraga z'amapfizi zazifite ibihembe byigondoye, kubera ko bikunda kurwana babisigaga amavuta mu gahanga. Intama ntago muzizi nyine intama apana zingize utungutundu turamujya mubona. Hari usanga imisozi yuzuye intama, ibihembe bikigondora, bagafata amavuta ameze nka vaseline bakasiga mu gihanga cy'intama. None byaje gukubitana bikanyerera. Iyo dufite y'amavuta turiho, niyo twajya kurwana biranyerera ntitumarane. Ntitumarane rwose. Amavuta ntatume turyana. Kwajya kuryana ntidushihagurane ntitumarane. Aravuga ngo asize amavuta mu mutwe wanjye. Amavuta rero hari umudamu mu Isiraheli ikiguzi ubukungu babo baraga mu mavuta. Murabona mu Rwanda cyangwa muri siècle turimo ubukungu babubara mu mafaranga. Afite amafaranga ntago ari ubutunzi, ahubwo amafaranga ni igipimo cy'ubutunzi. Sinzi byo byumvikana. Amafaranga ni impapuro bakora bakandikaho, ariko no kugira ngo upime iyi nzu bisaba yuko wipimisha amafaranga. Amafaranga ntago ari ubutunzi, ahubwo amafaranga abari iki ubutunzi. Amafaranga ashobora imodoka, amafaranga ashobora umurima n'isambu. Hagiyeho ro convention yo kuvuga ngo muri k'amafaranga ajya ahinduka igipimo cy'umuntu atunze. Niyo mpamvu amafaranga tuyita ubutunzi, ariko ubutunzi ahubwo ni igipimo cy'ubutunzi umuntu afite. Noneho rero mu gihe cya kera amavuta asanzwe niyo yapimaga ubutunzi bw'umuntu. Ibyo muzabisanga rero hehe mu gitabo cya kabiri cy'Abami ibice 4 umurongo wa mbere. Ibihanditse rero ngiye kubisoma ya minota yarangira, reka mpabwire ibihari gusa. Vuga iby'umugore umwe mu bagore b'abahanuzi ngo yasanze Elisa. Ni mu bice Abami bice 2, Abami igitabo cya kabiri cy'Abami ibice 4 umurongo wa mbere. Ngo bukeye umugore umwe mu bagore b'abahanuzi asanga Elisa aramutakambira. Ati umugaragu wawe n'umugabo wanjye yarapfuye, kandi uzi ko umugaragu wawe yubahaga Imana, none umwishyuza araje arashaka kujyana abana banjye bombi ngo abagira imbata. Elisa aramubaza ngo none se nkugirire nti? Mbwira niba hari icyo ufite imuhira. Nawe atumuja wawe ntacyo mfite keretse agaherezo kutuvuta. Ibindi ndabivuga ndasomye. Imbaraga z'umwuka wera, uyu mwuka tuvuga akura abantu igisuzuguriro. Isuzuguriro rwose akakigukuraho, akuvanaho amabinga. Amabinga murayazi? Murashoka afite amabinga n'imfundiko, ariko imbaraga z'Imana zamuzaho mukamuraza mu rugo. Uturara hehe uyu munsi urari wanjye nta kindi kubera ikimurimo. Umuntu ateye nka bateri ya telefone yicometse ijya mu muriro. Ibintu by'umwuka rero ni ibintu umuntu asaba akabihabwa akabibika kandi akabigendana kandi akabitanga. Ibintu urabisaba bikemera, wabibika bikemera, wabitanga bigatangika, ukajya unabyumva. Iyo ufite amafaranga mu mufuka ntawe ubimenya, ariko ugeze ku kintu bagura urabaza ati nangaye. Ushobora kuba ntazi kufite amafaranga, bigirwa niba uri guciririkanya isambu cyangwa inzu, ntari afite shanda afite, ariko yo ntavuga, ariko agutera kuvuga. Petero na Yohana bageze ku irembo ryitwa Ryiza, basanze umuntu ufite ikibazo, bumva amavuta abarimo yagikemura. Bavuze ijambo nakunze, yarabasabye ati kandi bari basanzwe bahaca mbere barahacaga, ntibagiraga amafaranga, ntibari baherutse kuroba, ngo ababwira ati nyabonekane mugire icyo mumba. Petero abwira Yohana ati atari ku ntake twamuha baramubwira ngo dutumbire, ngo yari yiringiye ko bagiye kubaha amafaranga. Petero avuga ijambo nakunze, ifeza n'izahabu ntabyo dufite. Bibiliya zindi siko zivuga, ntago bavuze. Petero yarakize, ntago ari kubura ikintu yahuye umuntu, kuko uyu muntu yari akeneye yari amafaranga make. Abantu basabiriza baba bakeneye ibiceri, ahubwo yaravuze ngo ifeza n'izahabu ntacyo zimaze. Nicyo bamubwiye.
ifeza n'izahabu ntacyo bikumariye kuko iminsi ubayaha ntacyo byakumariye. Dufite ikiziruta kuvuga ngo ntazo dufite. Ntabwo bavuze ko iyo bazigira bari kuzimuha, bari bazifite, ariko uravuga ati aho bazisabiye ntacyo zakumariye. Dufite ikiziruta icyo dufite. Takibaza ibintu by'umwuka umuntu ajya bigira akabyumva, ukumva ko bihari, ukumva ko bifite, ukumva ko wabiha umuntu, ukumva ko byamugirira akamaro. Icyo dufite turakiguha, nawe atari kudutumbire tukiguhe. Areba aho banyuza amaboko abona ntaho bakoresha ijambo. Turagutegetse mu izina rya Yesu Kristo, haguruka. Uwo mwanya rero ukaragenda. Ibi bintu dufite birakora. Amen. Abanyeshuri ba Bibiliya muri hano n'abandi bane zahamagara, nimureke mwige Bibiliya ariko mugire umwuka wera, bizabaryohera. Aya magambo ni umwuka wayakoze, ni nawe utuma muyumva. Noneho rero uyu mugore nawe yari umugore w'umupfakazi. Gupfakara rero ni bibi. Impamvu iyo tuvuze ngo abapfakazi bazaze mu materaniro ntabwo bemera. Dushaka izina tubaha abadamu babana na Yesu. Abadamu babana na Yesu kugira ngo kuko ni izina abantu badakunda. Kubera iki batarikunda? Ibamwe ibintu bitatu. Icyambere bisobanura agasuzuguro. Abagore muri aha mujye mubaha abagabo banyu abaki bafite. Umugabo nubwo yameze afite ibiro biki, ariko burya tuma ntapfa kwinjira mu rugo. Iyo rero mumvise ko wapfakaye, umugabo wese avangu akumva yazigiye ashakiye, kigatuma abantu badashaka kwitwa iki abapfakazi. Icya kabiri, abana bahagusuzugura. Umudamu abakeneye umugabo ngo babane, haba igitsure cy'umugabo mu rugo. Iyo ufite abana rero wapfakaye, ufite ubwoba ko bazabibirara, bakavuga ati urugo rw'umupfakazi abana ntibagira uburere. Abantu ro bakabwira abana, wa mwana we ntugira so n'ingeso na nyoko, jya unyumvira. Abayanga yuko abana bazamusuzugura bashingiye ko isadahari. Mpamvu umupfakazi afata ingamba zikomeye zo kurera abana be. Icya gatatu, imbaraga z'umugabo ziba zagiye zimufasha gukorera urugo. Agize kuba umuntu yamwinjirije uko yiboneye, kwa abana bamusuzugura n'ubushobozi. Uyu mugore rero tubonye hano yari umupfakazi, yarapfakaye ariko asigarana n'amadeni y'umugabo yamusigiye. Bamwe bakeka ko uyu yari umugore wa Obadiya. Obadiya ni umuntu wabayeho mu gihe cya Eliya, igihe bicaga abahanuzi, akaba yarahisha abantu benshi, afata amadeni ngo abagaburire, niko bakeka. Ariko reka twe kureba ibyo bakeka, tuvuga ibyanditse. Umunsi umwe yaragiye kubona haje umwishyuza araza, kandi muzi utwishyuza arahari ni Satani. Abahagaze ku irembo rero ati, madame tumugabo yarapfuye urabizi kandi ndi mu mwenda. Umugore ntihakanye ati, ndabizi ko tuwufite. Iyo rero mu Israeli wabaga udafite uko wishyura umuntu, habaga uburyo bashyizeho. Abana bawe babagiraga imbata. Imbata stadire ni ukubatwara bakazakorera wa muntu forever, iteka ryose. Umugore rero reba ageze kwa nta mugabo afite, n'abana babiri yabyaye b'abahungu barabajyanye. Ariko ari ikintu umugore namukunda, yabwiye umwishyuza ati, mu by'ukuri simfite icyo nkwishyura aka kanya, ariko mbakanya umbiki ndaza nkwishyure. Wagira ngo niwe waririmbye yandi bivuga ngo umbakanya Yesu nze nkwegere kuko umwijima ukabije mw'isi, icyo nkeneye n'ukukwegera kugira ngo numve ijambo ryawe. Umbakanya Yesu nze nkwegere kuko umwijima ukabije mw'isi, icyo nkeneye n'ukukwegera kugira ngo umbakanya. Amen. Niba ufite ikibazo ntukazamura ibiganza ngo byanze, mubwira guhakanya. Nubwo cyaba kimeze gute, ujye ufata akanya. Ikibazo cyose wasengeye gitakaza ubukana,
icyo nakimenye. Aba urwaye gripe isanzwe ukanywa hari imiti ya gripe, iyo uyinyweye urwaye gripe ishobora kudahita igenda, ariko ntiyanduza kimwe utanyweye akantu. Witamuye nkagora gripe ariko wanyweye umuti, undi akitsamura gripe nkayifata nta muti, iyo ngiye itarimo umuti iranyica. Ikintu gisengeye amagara kivaho kikagenda gake gikururuka. Ikibazo wasengeye gishobora kutavaho, ariko ritime kigenderaho kagabanuka. Abisiraheli bakurikira mu Egiputa barakomezanyije, ariko kuko bari basenze inziga z'amagare zikururuka ziruhanye. Ikibazo wasengeye niyo cyaba kigihari, ubona musa nk'abegeranye, ariko imbaraga zacyo zarangiye. Iyo gikomeje gukurikirana ikibazo wasengeye, iyo gikomeje gukurikirana ubu ugiye kugishingura. Kuko ubusanzwe iyo tugiye gushingura, mwabizi, iyo tugiye gushingura niko tubizi twebwe, tugiye gushingura umurambo ujya hehe? Ujya inyuma cyangwa ujya imbere? Umurambo wagiye gushingura umurambo ntujya imbere. Iyo ikintu iyo gishaka ko tugishingura kirangurikira, iyo nagisengeye ngi imbere yacyo ngiye kugishingura, namara kwamuka inyanja ngahita nyifatanisha ngayihuza kikareremba. Ndemo babwira ko ikintu wasengeye ubukana bwacyo buragabanuka. Ufite ikibazo, ufite ideni, wapi usogope, fata kanya, komeza usenge Imana, guma mu masengesho, nta bwiza kwirenga giza oya. Ipfukamira uyisenge, uyibwira ibyawe byose, izasubiza amasengesho. Komeza usenge Imana, guma mu masengesho, nta bwiza kwirenga giza oya. Ipfukamira uyisenge, uyibwira ibyawe byose, izasubiza amasengesho. Nubona ufite ikibazo kitakwishe, ujye umenya yuko uhawe igihe cyo kugisengera. Ubu ni Petero mu nzu y'imbohe, bamufashe ku isabato ye saa 10 zigeze ku gatanu, ngo basanga batamwica ngo batica amategeko, naho babahaye abanyamwuka gusenga. Nubona ufite ikibazo kitakwisha kugihari, ujye umenya ko hawe time kujya kugisengera. Uyu mugore aravuga ati rero ndabizi nkuri mu mwenda ariko mbakanye. Uyu nawe arembera, umugore arambara no kwagira ibisa wacu ni Yesu. Ageze aramubwira ati urabizi uko byagenze, umugabo wanjye mwarakoranye, uko yapfuye kuza n'amadeni ndimo urayazi, none umwishyuza ahagaze ku muryango aratwara abana banjye bomenga bagira imbata. Elisa ntiyamuhaye amavuta. Amen. Nimukanguke tugiye gusoza. Elisa ntiyamuhaye iki? Amavuta. Ntabwo yamuhaye. Ntaga amavuta bayatira, batira ibibindi ntibatira amavuta. Namubizi. Ubu mwese ko muri aha, umuntu wese waje hano afite amavuta. Bafite iki? Ikibazo ni urugero ariho. Abakobwa batanu bapfa n'abanyabwenge iki batandukaniye ku mavuta. Nta kindi. Bose bari bategereje umukwe, bari bazi ubukwe aho buzabera n'amatariki, ariko amavuta niyo yatumye bamwe basigara. Umwuka wera muri wowe. Urugero akoraho. Urugero akoramo nawe. Uyu mugore rero yaramubajije ngo mada, mbwira niba ari iki ufite mu rugo. Aravuga ati umuja wawe ntacyo mfite uretse utuvuta duke mu gaherezo. Yesu aravuga ngo turamaze. Tugeze gute? Ubu mwese uko muri hano kuko tuvuta uyu mugore afite namwe muri dufite. Nta muntu umwe waje hano nure bavuze no mu Gaturika nawe aradufite kuko ntagaba yaje. Uriya ntagaba yaje. Ubundi Abagatulika ntibajyaga mu Bapantekote kera kuko ibintu byacu byarabafataga. Nuko mufite amavuta adafata, tumufite utuvuta duke. Uriya ntabwo ari butahe. Nta muntu wajya mu Bapantekote ngo aguherekeze azasubire akomeze kubaho. Nigeze ngira amavuta y'Imana mu buzima bwanjye
haza umuhungu aje gusiga umusaraba iremera hari agasengero gato kanditseho ngo umusaraba n'ibyiringiro byacu. Dutanze ikiraka haza umuhungu w'umukarismatike uza gusiga umusaraba nk'ibyiringiro. Namubaza nti urakijijwe? Toya, tinda umukarismatike. Namubwiye ntibahubwire n'ukuri kw'Imana ukamanuka aho hejuru ukiriwe Imana izabimpore. Imana izabimpore ndetse bikabije. Yavuye amajya kubatizwa. Hapande kote bagiraga amahane, bagiraga amavuta yanduranya ibintu bifata. Niyo yongeraga umuntu ngo mujya gusenga mu barokorera avuga ati bitaza kufata ibyanyu ndabizi. Bangaga kuza kuko byafataga. Impamvu baza nuko amavuta mufite ari make. Yabaye menshi nta muntu mwabana adakijwe mu nzu ngarara adakijijwe. Ntibishoboka. Amavuta rafite ariko ni make. Yaramubwiye ati mada hano ntidutanga amavuta. Dutanga ijambo riyazamura. Ijambo gira gute? Ijambo riyazamura. Ijambo rizamura amavuta kugira ngo amavuta y'umuka imbaraga zo gukora zizamuke muri wowe. Ijambo ry'Imana niryo rifata amavuta yo muri wowe yakumiyemo akayaga. Kabwa twabyaga amavuta bita amamesa. Amamesa sinzi ko muyazi y'ingazi. Hari igihe yumira mu ijerekani akaba nkibuye. Iyo byagenze gutyo ducana umuriro kugira ngo ayaje. Amavuta barimo adafite icyamaze ariko adafite iki icyakumariye. Kayasambaniraho, kayibiraho, kayabeshyiraho, kajya gusenga n'indirimbo n'ibyaha arahari akadafite icyakumariye. Uyu mugore mbanza mu bintu muza kumenya kuri umudamu afite amavuta. Muremera ko ayafite? Ariko hari ibindi, hari ukundi kuntu bayise utuvuta kubera ubuke bwayo. Iretse aramubwira ngo hano ntidutanga amavuta. Amavuta muri afite ahubwo dutanga ijambo riyazamura. Genda ujye wawe wikingirane egare gusenga. Ariko utiri ibibindi ntibatera amavuta, batira iki ibibindi. Dufite abantu rero bajya gutira ibibindi batagira amavuta yo gushyiramo. Ariko umugore yagiye mu nzara ikingirana n'abana arangije ngo baramubwira ngo utiri ibibindi ntutire biki. Ngo atiri ibibindi amaze kubizana arikingirana twatuvuta dukeya turazamuka ibibindi biruzura. Icyantangaje yakomeje gusuka amavuta ntajya ashira. Bikareka yakomeje gusuka kibindi cyuzura baterura ubwo n'ubukungu buke ko ari umukene kandi amavuta mu gihe cyabo yari amafaranga. Amavuta mu gihe cye yari zahabu. Ikibindi cyuzura, ibasa zuzura, amajerekani yuzu yatira n'ingunguru byose agatira ibintu byose baratiriye. Amavuta akomeza kuza ntiyahagaze. Mwuka w'Imana ntigeze ahagarara. Yabuze ahantu ajya, yabuze imitima ajyamo. Ngo ibibindi bimaze kuzura ati mwana wanjye nta gisigaye. Aravuga ati ikibindi ntacyo. Amavuta arorera ku igihe cyose ufite umutima muzima utarimo icyaha amavuta araza. Ajya kwa Elisa ko nsize ibibindi n'ingunguru byuzuye ngeze ndi tugenda ugurishe ayo mavuta wishyure ukwishyuza akuvire ku muryango. Asigaye gutungana n'abana bawe. Imbaraga z'umwuka wera zidukura igisuzuguriro. Ngiye ushaka kunsuzugura ariko ntiwabishobora, ntiwabigeraho. Ushobora kugerageza kunsuzugura, wabigerageza watanga n'ikiguzi cyabyo ariko ntiwabishobora. Reka nsoze mbahe short testimony ntoya yo mu Gatsata. Uyu mushumba arabizi, cyangwa arabizi. Bigeze bantuma gukora ahantu hari ibibazo. Kagurana haguruka. Uriya n'umudiyakoni wo mu Gatsata namusanzeyo. Uriya yuzuye umwuka wera ari umudiyakoni yicarire. Bantuma gukora mu Gatsata mpasanga ibibazo bimwe. Mpasanga amarozi. Abantu baroga bakabyemera n'amashyirahamwe yawo. Bagiye bica abantu bakanabarega ku murenge mu Gatsata hano hepfo muri Nyabugogo ku rusengero. Cyazo cya kabiri mbasanga ikintu kitwa gacaca izwi mu rwego rw'igihugu. Ahantu haba induru ya gacaca iteye ubwoba no muri urwo rusengero harimo abashinjwa n'abashinja ari umuriro waka. Basanga icya gatatu batagira urusengero ari hari kontineri niyo yari office biro yaba ari kontineri undi wa mu gishanga. Basanga icya kane batagira icyizere cy'ubuyobozi. Uhageze wese araragiye numva bizi. Wajyaga mu Gatsata bagusezera. Garebo Jean Paul urabizi. Wajyagayo uhajyagayo umuntu wanga
nta muntu ukunda wajyanagayo babazaga ati ndujyayo niho ngewe nagiye nkugiye gupfa ntabwo nagiye nkugiye kubaho mpageze rero ntangazwa no kubona ahantu haba urusengero rutagira tuwarete rutagira ataba urusengero rw'isharagati mu gishanga mu mazi mu bikeri mpamagara umudiyakoni mubaza nti dukora iki niko uyu mupapa mwabonye uyu Theophile baramundangira kafite umuti yamuhamagara nti mushumba ahantu nkaha hari abakonikoni babyemera kuko banampaye iminsi hari uko Theophile yarampamagaye arambwiye ati bambwiye ko umuntu w'Imana none hano barampagaritse uranyakira cyangwa ntunyakira ntabwo nkuzi njya mu nama nyobozi barambwira ati uwo muntu w'umucawi ni umuntu wavangiwe musubije gutyo arambwira ati urambabaje tupfukire muto tugiye gukenyuka rwose ngo haye iminsi 90 byarabaye umuroza mpagarara imbere arambwira ati njyangira ibintu byica nta urara ambwira abo yishe nabo yarimbaguye ama minsi 90 mpamagara umushumba rero namubwira nti mfite iminsi 90 hari n'abamuzi nimumuzi yazaga avuga ati ninjye washaye urusengero narutuyeho mupenzi nagize gute yari umuntu banamureza ku murenge no mu kagari akisobanura akavuga ati ngiye sindoga cyakora Imana yanjye yica abantu batayumvira ati utumva Imana yangira kwica nuko yazaga yisobanura mpamagara umusaza uyu muri kubona namubaza nti iyo bimeze gutya bikora gute arambwira ati duhamagara umwuka turahura mu ijuru niko yambwiye none uramfasha iki ati ngiye ndaza nigisha nuko byatangiye uriya n'umugabo wo kubihamya kagurano aza kumfasha kwigisha duhera ku bajeni turabigishije nta yindi topic uretse umwuka wera gusa arawuvuga arigendera abana batise mushumba umwuka zaza ati muse kuba mufite inyota mwihana ibyaha mwizere mutegereze ndashaka kwagura ikintu cyakurikiye none ubushumba wanjye namwase mushumba nzajya gutumira buri gihe byemere ko hari igihe ibintu by'iwacu muri bya protocole bigorana arambwira ati nzajya konesha murabizi nukuza nta niba ari afite yarambye urumva yari umushumba uhora ahantu urumva bamwemerera ibaze hano mwarimu Jean Paul uziko nabaye hano kandi urabizi kabuza cyo nyubaha kuko nahabaye ntago utanze ntacyo bikora urabizi ko nabaye afite amateka ndi bitabye hano bitabyara hepfo ubwo rero uzajya unyubaha umenye nubona nje ugivuga ko nahabaye kandi aguhaye imfunguzo sibyo nabaye hano ngende hano Imana yashimye kuko ahantu mvanze ibintu byinshi umushumba akageza tukonesha yarambwiye ngo nta mushumba numwe ubaho utonesha ngo zizahage bishatse kuvuga iki yuragira inka ukabona zirayubusa kandi uciye mu murimo w'ibigori uzahuramo bikaba uko byakabaye zikapfa kurya yarambwiye ati nutonesha ukarindira protocole nta gutorora izabaho kamuhamagara babyemera batabyemera ndamukunda ko yazaga yiyemeje ibizamubaho turonesha mu gatata twazaga nta baruwa avuye mu rundi rurembo nta recommandation akambwa ati banyirukana ndagenda ni batanyirukana nuko bakamureka nyina mu munyagatata twahamagaye Imana byayibaza uko ari ibintu byose birarangira amen habanje kuza imbaraga z'umwuka wera zimaze kuza mu gatata kagurana nabatizwa uriya yarabatizwa ari umudiyakoni inama nyobozi barabatizwa umwuka wera ubyute buba bwinshi ari mu gatata abantu bagira umunezero amatika arashira induru zirashira inzangano zirashira bari bampaye ko mpamara iminsi 90 mpamara imyaka 7 namaze imyaka 7 kugeza ubw'abarozi baraho bamwe barapfuye abandi barahunga tuburana urubanza n'umujyi wa Kigali turatsinda urusengero rwarasenywe dufite otobatiri yo kubaka ariko twarubatse mu gishanga mu manegeka turagenda turaburana tuti ni mu manegeka yego ariko mwaduhaye icyangombwa turabatsinda twaburanaga na leta ari yadusenyeye tuti leta tuje gukorega turega leta iduha miliyoni zo kugura ubundi butaka tujya Nyamugari hariya wabonye tugura isambu hari imwe etaje tuvuye mu gishanga tugura isambu dukora amasengesho ikintu rero uyu papa rero ndamubwira nti rero tereka dufata umujyi twahagaze hariya mu gatata tureba amatara ya hano Kigali ibintu by'umwuka birafata namubwiye nti mushumba dufata umujyi kubera ko umwuka yaje twagiye kumuherekeza murabyumva ko abashyitsi tubura icyo twamuha tumutegera indege
mwamye ko twatagiye umuntu indege uyu mushumbura aha twuzuye umwuka wera tuti uyu musaza watugishije ijambo ry'Imana tukuzura umwuka dukora iki dushaka inkano twamuha turayibura dusanga ari tumuhinga inkigira amatiku ishaka ubwatsi n'ibiraro n'ibiki toteka tumuha ikote rizasaza nicyo kintu atafite atigeze abona niba azanacyona cyone twagitangiriyeho tumutegera indege imujyana atahagaruka dufate mu gatata rero turahagarara turambura ibiganza uyu mujyi turawufata urafatwa mu gitondo ntimwabyumvise ni umwuka mu kanya gato mbanyikujije mu Bubiligi none ubu naragarutse ba mu turere tuni mfite Nyabihu mfite Ngororero mwabyumvise ubwo mfite Rubavu na Rutsiro turere tungahe tuni nari mfite itorero rimwe mvi nahangaha mfite amatorero insengero 538 zose wongeze bavuga ati ntawe nsaba ijambo nta muntu nsaba ijambo ntawe ibyo ni bitoya rero nabwiye Imana namuhamagaye turi kumwe hagomba kwaka region Rubavu uko turere tuni narababwiye ngo kugera kuri bije hari amafaranga bayita bije mu madini bagira amafaranga baba bakeneye ngewe bije y'abapasteri ni umwuka wera yubonye umwuka wera mu itorero wagize kuri bije iyo ntago yubonye umwuka wera uba wageze kuri bije nuko gahunda nukimeze yuzanye amafaranga bandi umwuka wera yaba yamanutse ngira babatijwe udufite amaseshi y'iminsi 10 azatangira kuwa gatanu kandi nta biryo iyo ni mikino nta mikino ni 10 kuwa gatanu kuwa gatandatu ku cyumweru kuwa mbere kuwa kabiri nta kiri cyifuzo nuko bana abantu babatswe umwuka wera bagahabwa impano Imana itanga kandi bizaka imibabwe bitari byaba ibyo gusengera utuntu duto nabivuyemo ubu na karere ndi kubara karere ndi Kongo yose ndi kureba nge singireba hano atunduteke ndi kureba Kongo kareba Burundi kareba Tanzania East Africa ya twamara gufata kano karere tugahita dufata indi sindi bizaka rero ibintu biraka amen biraka Imana ishimwe reka nsoreze hano amavuta kure gisuzuguriro ariko amavuta menshi amavuta obavuta bahagusoma wapi bakagukora wapi amavuta ukanywa inzoga usenga ukabeshya bakakunuguba iminwa nka bombo wapi ayo ntayo uyu mugore yari afite amavuta adafite icyo amumariye niba ubukristo bwawe babugusuzugurana ukabukorana icyaha ukeneye andi masengesho reka nsoreze hano ndagira rero ngo muhabuke dusaba amavuta yongere kandi azamurwa n'ijambo Imana ibaha umugisha turasoza mu kanya ariko igipimo uriho ni gitoya mushumba igipimo mwese muriho ni gito ntayo umuntu bakafite igipimo gihagije reka igipimo ni gitoya hari umuntu bashyize mu gikoni nibyo mushumba tubwiraga basengeye abajyakoni bambere bashyira mu gikoni bifiteho amavuta Stefano yari dogiteri muri mu mategeko yuzuye umwuka wera ahita abona Yesu ijuru rikingutse Filipo aragurutse ngemba numva wanyihera wampa amavuta nsigaye mira Jean Paul ngansure vuba ntaraguruka kandi rimwe nzaguruka umbure ndi muri azoto izazi ni muze vuba nyamara ibintu bizaka haleluya ni muraba ko mungana namwe abantu twebwe ko turahagije bari 120 uzi byabaye reka dusenge amavuta Yesu mbone kwaka amavuta ndabingize amavuta Yesu mbone kwaka buri turirimbe ngo Hosiana tugusingize wowe twarabari
Yesu tugusi. Amen. Mwami Yesu Kristo. Haleluya. Mwana w'intama w'Imana. Haleluya. Muririmbye ririmbira mu cyana bakwirira bari mu Mana. Haleluya. Nabo tugufite n'itwifuza kurengeza. Nta wundi mutabazi wacu si wowe.